Ahazwi nko ku mudugudu wa Ruhango, akagari ka Nyemazi, twasanze umuyede uzwi ku izina rya Kazungu. Yari arimo akora akazi ariko atishimye neza. Tumwegereye atubwiye ko akorera amafaranga 2. Ese Kazungu, ubona ayo mafaranga 2 azakugeza ku ki, mu gihe abandi bazwi ko bakorera 4000, 5000 gusubiza hejuru? Ese wa munyamakuru, nanjye reka nkubaze igisubizo. Ese koko wowe ubonye koko amafaranga 2 yakugeza ku ki? Kereka kuyaryamo ibiraha, ariko ndumva nta n'ikiraha na kimwe kirimo, kuko Kazungu ntimwashobokana. Wavuze se ko nawe wambaye senkani ntayirimo? Ahubwo ngewe ikibazo nibaza, nk'uwa nk'umunyamakuru ugomba kumvugira, umuyede akazaza ahembwa 6000 na 7000, abayede nibo bavunika cyane. Ibi ni akarengane, aho umufundi agezwe ku 10,000, nawe umuyede akaba akorera amafaranga 2. Ese ubwo abashyize kuri ibyo biciro bari bagendeye kuki? Nkubaze nanjye unsubize. Ubwo nanjye nagiraga amatsiko yo kubaza uwo muyede, yari afite umujinya n'uburakari, afite ipiki ari gupikaguza ibitaka hafi aho ngaho. Reka nkubwire wa munyamakuru, nk'uko bisanzwe nawe usanga ukora inkuru nk'uko bisanzwe, nawe ugende umvuganire ko yuko umuyede aciriritse, kandi umuyede niwe uvunika cyane, niwe utwara sima, niwe utwara amabuye, niwe utwara igitaka, bakamuhemba 4000, vraiment. Nanjye naje kumva ko ukuri uvuga ariko wamuyedewe, ariko nanjye mu gihe gito kitarambiranye ndaza kubategurira ubuvugizi buhambaye kugira ngo umushahara wanyu ube wasubirwamo ukiyongera. Urakaramba, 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 urakagira inka n'abagore n'abana. Si wumva ko uvuze ijambo rizima? Ubwo tuzabibora biciye ku banyamakuru. Yego, bidatinze, mutegereze mwihanganye gato. Ni ukuri Iyi akoze nkuru Imana mwayisanga iguhereze. Iyi nkuru mwayisanga kuri channel ya Benko OG na Gakwaya. Yes, TV.